corpo. Cate pra você. Declaramos munye mele, nakire, mushumba kuba au plateau, igi hafi asabire jambo ry'Imana, tunasaba amahoro tunakugira hafi. Tu l'as gardé à
na walikuwa basi sauti iliposikilika mkutano walikuwepo wakashikwa na fadhaa kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema lugha yake mwenyewe wakashangaa wote wakastaajabu wakaambiana tazama hawa wanaosema haya si wa Galilaya imekuwaje basi tukisikia maneno yetu tuliyokuwa naye kulikuwepo wapadri wameli wa Elamu wa Mesopotamia Wayahudi wa Kapadokia Podo Asia Firukia Pamfilia Misri pande za Libya karibu na Kirene na wageni waliotoka Rumi na Wayahudi wa Ongofu wa Kirene na wa Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakaambiana maana yake nini mambo haya. Wengine wakasema wakazi haki, wakasema wamelewa kwa mvinyo mbaya. Aya abantu benshi baraterana batangazwa nuko umuntu wese yumvise babandi bavuga ururimi rwabo. Barumirwa bose baratangara bati mbese aramuzi bavuga sabanya Galilaya. None se niki gitumye twese tumumva bavuga indimi z'iwacu za kavukire. Kandi turabaparati n'abamedi n'abanyeramo n'abatuye imezopotamia ni yudaya ni kapadokia ni ponto no muri asia ni frugia ni pamfilia no muri egiputa no mu gihugu cy'Libiya iheranye ni kurene n'abaroma babashitsi n'abayuda n'abakomeza idini yabo kandi n'abakireti n'abarabu turabumva bavuga ibitangaza by'Imana mu ndimi zacu ose barumirwa bibayobeye barabazanye bati mbese ibi ni biki amen dushimiye imana ikomeje kubana natwe twese ikabiduhaye n'uyu mwanya mwiza uyu munsi wo guterana no kuvuga ijambo ry'Imana rero duteranye imbere y'Imana ikomeye munsi wa mbere twaganiriye hejuru y'Imana tuvuga ko Imana igira za kamere 12 zigenzura ziyobora igenderaho muri zo dusanga kamere ya karindwi iravuga ngo Imana izinyicare ya buri wese ikamenya n'imihagurukire yiwe ikamenya imisoke ikamenya imyinjirire ikamenya imiryango ikamenya imbyukire ikamenya ngo ijambo ritarashika ku rurimi rw'ikirumagufwa ngo ibirize nicyo kitumiza cyo umuntu wese rubanza ruhwanye nuko ateye nuko ameze kuko ikuzi ikamenya ikakumenya ikabamenya tawitazi tuvuga ko abantu bari mu isi bose bafite za kamere zitatu ni kamere iwacu tuyita y'indwanire abantu bacanganyikiwe bacanganyikijwe n'ababyeyi babo bacanganyikishwa naho bavukiye ariko Imana yarabarenga ari bazima kuko umubyeyi atabaye maso yorera nabi akica nabi agaharibisha agatobanga Imana ikazamuhana yanukiriye nicyo gituma kuzara ntibisoroshe n'ibintu bikomeye wanabisubira inyuma ukaziga birasafira ruti ibintu zose biba ku isi Yesu na Maraki 2:14 hazabwa ngo nijewe muhamya wawe ngo n'umugore wawe w'ubusore bwawe ngo isezerano rya none ngo isezerano riza Imana niyo muhamya kuvutashe mu rugo ni Imana izikuba kureba izo wari ukora n'ukuhawe uzara n'imbuza rurakaye izibimenya n'imbuza rufite ubute izibimenya n'imbuza rawifunguye take ndiyo takiyo kandi umwana iyo nyina mujaranye umujinya mukana mwinshi kuruta urya wa nyina amen zadukunda Imana tugera tunayitinye nuko irakomeye kabisa umunsi wa kabiri ejo ku mugoroba twaganiriye ngo Imana data wa twese mu ijuru ngwiduhumura amaso ngo tubone ubutunzi n'umurage
Utuka se changa nina. Uwinu lila si josi.
Il y a qui est
akarebana bicashira nasenze kandi natekereza sanga imana igira ubwenge bwiza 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 Ah, good to the two days.
Imana irakubwira ngo sawa kabisa urakoze ihamagara Adamu ati muze byagenze
Abakobwa
shimbaga ngo barushane cyero mu guru ngo amaye gushika bari cyara yepo mudal mumaye bumva ko batangira kurwigira kutugara batasalike batibite batwa twaje kwica ubuyobozi none ko biradutwika ibyo twazanye batuzanya barabirura ngo bamara kurura turi kuvuga ngo Yesu ni umwami Baba wangu Yesu numami kani tukitashe tuwayawa muri vifate mutufate kifuzi tako nusuja wala hata wongu nchi Yesu matichume Ako munu kuchemitaka Munu kutu mamuni misi ashika kaka Tuwabalilo mutuwabalilewe niyo mami zapuke Mutuwabalilo mutuwabalile Edi mara rohatiye Satani aisha kama kufungule ikumali mbara kuleke kubona nani ma
kandi Yesu yicaye buryo kw'Imana aha yagusengera yaratanze amaraso atari nka yene yaratanze amaraso ye
tuzi umunsi we tuzi n'agakiza ke tuzi n'aho Imana imuhamagaza tubizi Imana ni nyembabazi zitarangira Imana ni nyebambe ngo sinzakureba n'igitsure n'umunyembabazi sinzanakariteWhat are you?
icyo kazaye n'icyo kese rero ijambo ry'Imana ryavuze ngo nzasuka umwuka ku bantu bose kandi ntituzohabwa umwuka udusubiza mu bwoko tuzohabwa umwuka uturihisha kwa ba data Mariya amaze kubona umwuka unoye hejuru yiwe kandi ntiwagiye mu nda yiwe wagiye hejuru yiwe ariko wowe uri mu nda yawe urawufite impano zitatu zikurikira n'impano yo gukora ibitangaza no gukiza abarwayi no kwizera uzazihabwa abavuga butumwa bene abo bakomeje umurimo apana bagenda ku mwaka wundi bakicara bakomeje umurimo impano z'abakristo bose ni lugha na tafsiri za lugha n'ubuhanuzi buri ku bantu bose noneho bibilika bivuga ngo ubuzuzwa kavuga lugha hatari utafsiri waceceke mu Bakorinto 14 ku murongo wa 28 haravuga ngo utemeye namwe ntimukamwemere ngo utemeye ibi namwe ntimukamwemere hagati yakavuga ngo roho manabii huwatii manabii mukabahanuzi ubaha abahanuzi uzaba zose zivuze umuhagarika izahayavuga n'akavuyo katari mw'Imana n'akavuyo n'akavuyo roho wa manabii hutii nabii hutii nabii hutii nabii uwagusewesa kututi abari nabii yabahasoma ibyanditswe zera n'ubuhanuzi ahayavuga yabahagarikiyeho ubuhanuzi buca n'ubuhanuzi ahayavuga Ah!
Stop!
atabazalisa abanya ngo bana batize ugabane wabone mu nyanja yakuri nimuriye kubukoba nimuriye kabarozi bwo ariko no nita ko muri mu kubiya ngo baje yo muwe eh nako mabundo kana nuko mu minego ni bahawa bana Je suis un peu plus de temps. Je vous remercie.